kanya namutumiye kubera insanganyamatsiko nari nabagejejeho ivuga ngo Paul Rusesabagina yaba yarashimuswe na nyakwigendera Paul Kagame, harabura iki ngo duhaguruke tumurenganure? Uwo turenganura ni Paul Rusesabagina. Muri uyu mugoroba rero twifuje kumuganiraho kuko ni umuntu muzi, ni umuntu w'ingirakamaro, ni umuntu twabanye ngiye ku buryo bw'umwihariko, ni umuntu namenye, nagiye iwe, twaratemberanye, twagiye mu Bubiligi, twagiye muri Amerika, ni umuntu nitegereje, ni umuntu nabaye iruhande. Ntabwo Paul Rusesabagina bamugaraguza agati kuriya ngo duceceke, ntibishoboka. Ubu rero muri uyu mugoroba nifuje ko twaba turi kumwe n'umwe mu bana bo mu muryango we. Nabongize amahirwe yo kubonana na Karine Kanimba, ngira ngo mu kanya mubahe abibwire, hanyuma tuze kuganira, tubabwire amakuru umugani wa Barafinda atariho umukungugu, tubabwire uko ibintu byifashe muri iki gihe, tubabwire uko Paul abayeho, tubabwire uko yafashwe, icyo amakuru yabazwi, hanyuma tuze gusoza mu kubabwira uwo Paul ari we kugira ngo mumenye neza, bataragize amahirwe yo kumumenya, tumenye niba hari n'icyo twakora kugira ngo ntarengane gutyo gusa abantu bicecekeye bituramiye. Ubu rero muri kano kanya ngiye ndasuhuza Karine Kanimba. Karine, uraho? Amahoro? Muraho neza. Mukomere cyane. Nagiraga rwose ngo ubu hari abanyarwanda batari bakeya bagukurikiye muri kano kanya, bakwishimiye kandi bagukunze, bifuza kumva uko uvuga, amakuru uri bubahe kuri papa wawe. Nagira ngo utangire ubibwira bakumenye kurushaho. Nitwa Karine Kanimba, ndi umukobwa muto wa Paul Rusesabagina. Ubu ndi hano mu Bubiligi, ariko ubundi mba muri Etats-Unis, kandi naje kubabwira amakuru ya papa wanjye. Muri Etats-Unis uhakora iki Karine? Nkora muri finance, donc nkora New York muri finance. Yego, ni naho wize hariya muri Etats-Unis? Nize muri Chicago kuri universite yitwa Northwestern University, ariko noneho njya gukora masters yanjye muri droit na economie hano muri Europe. Natangiriye muri Italie muri universite ya Bologne, nhiga economie. Noneho njya kwiga masters muri Hollande muri universite ya Rotterdam, aho nhiga amategeko na economie. Noneho njya kwiga muri Aix-en-Provence muri Marseille, universite yitwa Aix-Marseille University, naho rero njya kwiga economie n'amategeko. Ni Karine, wabigenje uvuga indimi zingahe wowe? Mvuga indimi 4. Mvuga Ikinyarwanda, Igifaransa, Icyongereza n'Icyesipanyol. Igitaliyani cyo ntabwo ukivuga kandi warahize? Iki? Igitaliyani. Igitaliyani ndacyumva gake, ariko ntago nyivuga. Nahigiye mu Cyongereza. Wahigiye mu Cyongereza. Wabigenje ute kugira ngo utibagirwe Ikinyarwanda? Ko mbona ubundi ufite imyaka ingahe nubwo ntawe ubibaza umudamu Karine? Mfite 27 years old. Ikinyarwanda nakize ndi kumwe tukigera hano mu Bubiligi. Navugaga Igifaransa, nigaga mu Gifaransa, nkajya ntaha mu rugo nkabwira papa amakuru yose y'ibintu byose byabaye ku ishuri, nkabimubwira mu Gifaransa, kandi nawe avuga Igifaransa neza cyane, ariko akansubiza ngo oya Karine nta kintu numvise. Nkongera nkabisubiramo byose mu Kinyarwanda, mu Gifaransa, akongera akansubiramo ngo oya nta kintu numvise. Kandi kuko nashakaga ko akayumva ibintu byose byambayeho uwo munsi, rero nabimenye ko yashakaga ko mbimubwira mu Kinyarwanda, nkagenda bisubiramo rero byose, nkagenda musaba ukuntu amagambo yavuga, noneho nkakomeza phrase yanjye kugira ngo byose nshobore kubivuga, ku buryo namenyereye ko iyo nganiriye nawe na mama n'abandi bakuru muri famiye nagombaga kubaganirira mu Kinyarwanda. Urakoze cyane Karine. Ubwo ufite diplome zingahe Karine muri ariya mashuri yose wizemo? Buri ufite diplome zingahe wowe? Mfite diplome 3. Yego. Mfite muri undergrad nagize political science, donc diplome ya science politique. Noneho muri masters ngira diplome ya economie n'indi ya droit. Urakoze cyane Karine. Karine afite imyaka 27 mwabyumvise. Hanyuma amashuri yize murumva ko ari umukobwa ujijutse, ariko mwarangije kumva ukuntu uwo mubyeyi yabigenje kugira ngo Karine atibagirwe Ikinyarwanda.
akajya amubaza bakaganira muri izo ndimi zindi, ariko akavuga ati binsubiriremo bimbwire neza kugeza igihe Carine yumvise ko agomba kubwira ikinyarwanda umubyeyi we. Iyo ababyeyi bose twafataga nk'uko Rusesabagina yabigenzaga kugira ngo abana batayoberwa ikinyarwanda, yenda abana bacu koko ntibakwibagirwa ikinyarwanda. Carine rero twawemeye, ndagushimira ko wemeye ku invitation ya Isi n'Ijuru TV, ni YouTube channel tuganirizaho abanyarwanda, isigaye ikundwa n'abanyarwanda benshi bakeneye kumenya amakuru y'u Rwanda, bakeneye kumenya ejo hazaza hacu, bakeneye kumenya akarengane kabera mu Rwanda, ariko n'uruhare twabigiramo kugira ngo turwanye akarengane, yenda amaherezo tuzagire n'ubutegetsi bwubaha kuko uburenganzira bw'abaturage. Uyu mugoroba turaganira ku buryo bw'umwihariko ku byabaye kuri papa wawe. Reka mbibutse abanyarwandakazi tuganira muri kano kanya ko ku itariki ya 31 z'ukwa munani uyu mwaka nibwo RIB yatweretse Paul Rusesabagina, itubwira ko Paul Rusesabagina ngo yaba yafashwe ngo ku bufatanye bw'amahanga. Ku itariki ya 7 hashize icyumweru kimwe gusa z'ukwa 9, umunyamabanga mukuru wa RIB witwa Colonel Jano Ruhuga yaraje arivuguruza cyane, avuga ko mu by'ukuri nta gihugu na kimwe kigeze kibafasha. Ibyo yabikoze kubera abantu bari gutera hejuru bati nimutubwire uko kuntu mwafashe Paul Rusesabagina, nimutubwire ibyo bihugu byabafashije, basanga biri bubagore cyane. Noneho barahindura ngo nta gihugu na kimwe kigeze kibafasha. Bidatinze gato uwo Jano yaragarutse nanone avuga ko ahubwo Paul Rusesabagina yizanye we ku giti cye i Kigali, ndetse ntibyatinda mu kiganiro cyabaye aho batwerekaga ngo Perezida Paul Kagame ngo yaba ngo ari kuganiriza abanyamakuru, we bamutamika ijambo ryo kuvuga ngo Paul Rusesabagina yarashutswe ngo yizana ngo i Kigali ngo we ku giti cye, ngo nuvuga ko yafatiwe i Kigali nta wagiye kumushimuta, kuko ikibazo cyari cyavutse kwari kuba yarashimuswe akazanwa mu Rwanda ku buryo butemewe n'amategeko. Twebwe twaje kumenya amakuru y'ukuntu Paul Rusesabagina yaba yarageze i Kigali, tubibwiwe n'abakozi bakora kuri aeroport ko bamubonye aza bamukura mu ndege kuri Burankara ameze nk'umurwayi cyangwa ndetse umuntu witabye Imana. Niyo makuru ngewe bampaye, ngo bakaba baribazaga impamvu uwo muntu aje atyo. Nyuma nyine aho akangukiye nibwo batangiye kumuvugisha, ubwo nibyo umuvandimwe uyu mwana agiye kutubwira amakuru famiye yabi azi, ariko mu by'ukuri mubimenye ko Paul Rusesabagina uko yafashwe cyangwa yashimuswe birimo ikibazo gikomeye cyane, ntago ari ugufatwa bisanzwe, birasa no gushimutwa. Carine, twongeye kugushimira ko waje kutuganiriza. Ni makuru ki umuryango ufite ku byerekeye ishimutwa cyangwa se icyo i Kigali bita ifatwa rya papa wawe Paul Rusesabagina? Papa baramushimutse, twe ibyo turabizi kandi abantu bose ku isi bamaze kubyemera. Ni mu Rwanda, ni leta y'u Rwanda gusa ikibeshya ko yizanye. Papa nganira nawe mbere y'uko ajya i Dubai yagombaga kuzagaruka the 1st of September. Donc kuba ngubu ari mu Rwanda nacyo ni ikintu cyerekana ko ntabwo byari biri muri gahunda, nibo bamujyanyeyo by force, baramuzirika. Umuntu warese legalement cyangwa legally ntabwo ukenera kumuzirika amaboko n'amaguru no kumupfuka amaso no kumugumana ukuntu bamugumanye iyo minsi akigera mu Rwanda n'ukuntu bamuhishe. Ibyo byose byerekana n'ukuntu batererekana ukuntu yageze i Kigali. Ni amafoto n'imwe leta yasohora ngo yerekane ngo réellement yarizanye. Ntago na visa afite, yajyaga mu Rwanda ku buryo ibyo byose, kandi twebwe twari tuzi ko azagaruka the 1st of September avuye Dubai. Donc ukuntu bavuga babeshya ngo yarizanye, ibyo ntago ari byo. Papa baramushimutse, baramuzirika, noneho baza kumwereka imbere y'amamedia yose kuko bamufashe nk'umutrofe, ariko tuzi neza ko bamushimutse ntago yizanye mu Rwanda. Yego, abanyarwandakazi mutwumva murumva amakuru Carine ariho aduha ati ntabwo rwose turabizi kandi n'abandi bamaze kubimenya. Ntabwo Paul Rusesabagina yahagaritswe, yafashwe mu buryo bwemewe n'amategeko nk'uko bahagarika umunyacyaha. We yarashimuswe, bamutwaye mu buryo butemewe n'amategeko. Paul Rusesabagina yavutse ku itariki ya 15 z'ukwa gatandatu muri 1954, avukira muri komine ya Murama hafi y'Igitarama. Ubu afite imyaka 66. Carine, Paul Rusesabagina papa wawe afite ubwenegihugu bw'ibindi bihugu? Ni umunyarwanda gusa cyangwa afite ubundi bwenegihugu?
Papa yataye nationalité ye y'u Rwanda akiva muri 96 aza hano mu Bubiligi bamuha statut ya réfugié politique. Mu Rwanda hari abantu bashatse kumwica, rero muri 96 rero we arahaguruka aragenda aza hano mu Bubiligi ku buryo bamuhaye statut politique, statut de réfugié politique. Noneho muri 99 niho yabaye mu Bubiligi, ariko kuva 96 ntago akiri umunyarwanda, ari mu Bubiligi gusa. Bashatse no kugira ngo bamuhe nationalité yo muri Amerika, ariko we yari satisfait na nationalité imwe yo mu Bubiligi, ku buryo afite ariko yemera résidence yo muri États-Unis, kuko hano mu Bubiligi naho bazaga abantu ba Kagame bazaga kugerageza kumwantimida no kumutera ubwoba no kugerageza kumwica, ku buryo ibyo ntago ari umunyarwanda. Papa ni mu Bubiligi gusa, ni mu résident américain, ku buryo ibyo bihugu bibiri niho bamwemereye. Kandi iyo twumva ko abacamanza bo mu Rwanda bavuga ngo ni umunyarwanda twaramufashe ngo ntabwo ushobora guta nationalité y'umunyarwanda, rero nabo barimo barabeshya ibyanditse mu mategeko yabo yatangiye kuva kera. Yego, Karine amaze kutubwira ibyerekeye uko bamufashe mu buryo butemewe n'amategeko. Karine, mwamuzi aho yafatiwe exactement, aho bamushimutiye, nuko yaba yarageze mu Rwanda, hari icyo mubiziho? Tuzi ko bamuzanye mu ndege privé ya Genjet. Iyo ndege tuzi ko ariyo Kagame n'abantu be bavoyajamo, ni indege privé y'abategetsi ba Kagame bagendamo. Uriya bamushizemo bamujyanye par force, kuko papa ntago tuzi encore une fois ntago yari agiye mu Rwanda. Bamuvanye ari Dubai. Tuzi ko twebwe bwa nyuma twavuganye nawe c'était kuri WhatsApp akigera Dubai. Hari anniversaire ya his grandchild wari umaze kugira 18 ans, ku buryo kuri groupe ya famille yanditse message nziza cyane amubwira happy birthday. Natwe rero twese twandika happy birthday kuri uwo kuri filiale wacu. Noneho tuza le même jour, à la fin de 27th of August, niho papa ntago twakomeje kumwohereza ama message, ariko ntago yadusubije. Kuri yo n'icyo gihe tuzi ko bamufashe ibintu bye byose, baburiya kwa kundi yavuze ko bamufunze amaso bamunamuzirika amaguru n'intoki. Nicyo gihe twaparze contact kumwe nawe entirely. Ku buryo the 31st of August bamuzana imbere ya RIB, niho natwe rero twamenye ko bari bamufashe, niho twamenye ko yari ageze mu Rwanda. Umwana twishima ko ntago atari yapfuye, batari bamwica, ariko nabyo biratubabaza kubona bagombye kumushimuta kugira ngo bamujyane mu Rwanda. Muri make yari agiye Dubai yigende muri uwo munsi mukuru gusaba anniversaire y'uwo mwana, y'uwo mwuzukuru. Non, oya, kuri ubwa nyuma twavuganye c'était the 27th of August. Hari anniversaire y'umwana de son petit fils, we avuga happy birthday kuri groupe ya famille. Niyo umunsi gusa wari uri umunsi niyo yaramwandikiye, natwe twese turabibona, natwe turamushimira, tumubwira happy birthday. Ariko noneho niyo mpamvu nicyo gihe bwa nyuma twagiranye contact kumwe nawe, ariko yari Dubai afite ibindi bintu arimo agomba kugaruka the 1st of September muri États-Unis. Murakoze cyane. Hari inkuru nyinshi zavuzwe, hari ibyavuzwe ko yagomba kujya muri Zambia, hari ibyavuzwe ko ndetse hari amagambo bamuvugishije bavuga ko hari umuntu wamutumiye w'umupasitoro ngo w'umurundi. Ibyo mwebwe mubivugaho iki? Ibyo ntabwo tubizi, tuzi ko yari ari Dubai agomba gusubira muri États-Unis the 1st of September. Ibindi abantu bavuga bishaka kumenya rumeur, ibindi bamuvugisha nabyo ntabwo dushobora kubyizera, ku buryo kugeza igihe tutaravugana nawe openly, kuko iyo tuvuganye nawe n'ubungubu abantu ba Kagame baba bamuhagaze hejuru, ntabwo tuzabimenya kuko ubungubu nibo bamufashe kandi bashobora kumugirira nabi ukuntu bashatse agize icyo avuga. Murakoze cyane. Ubu muzi aho ari murahazi, kandi ashobora koko kubavugisha, mushobora kuvugana nawe?
turahazi ariko ntabwo tuhazi really kubera ko tuzi kuba ko abanyarwanda babujije ababirigi kujya kumureba aho ari ubungubu aho bamujyanye amageragere babuza ababirigi kwinjira kugira ngo bajye kumwanspekta kubyo naho hari ikintu bamuhisha hari impamvu bamuhisha hari impamvu bangira abandi kumwegera yaratuhamagaye ariko bana kenshi ariko yaduhamagaye the last time byari biri I think 2 weeks ago atuhamagara ariko atavuga nk'uko bisanzwe baba bamuhagaze hejuru tuba twumva hari tension tuba twumva bamuvugisha ibyo bashaka kandi rero ibyo ku buryo ibyo abatubwira iyo bamuhagaze hejuru ntabwo dushobora kubyizera kuko bamuvugisha ibyo bashatse. Yego muri ibyo abavugisha hari uko ababwira uko abayeho cyangwa ntiyirirwa bivugaho? ntago tubivugaho cyane nuko ngakora kuri twese abantu bose bumvise muri ya nyamakuru bamuvugisha ko ngameze neza ariko byo ntago tubyizera ntago tuzi ukuntu really ameze ngo apart tuzi ko ukuntu asa bamuzana mu rukiko twabonye ko umubiri we utari umeze nk'uko usanzwe tubona agenda nk'umuntu barimo baragirira nabi tubona mu maso ukuntu ahagaze n'ukuntu avuga atari papa atari kuri asanzwe buriya hari ibintu barimo baramukora bibi kandi birazwi hari report menshi cyane yasohotse the Human Rights Watch the Amnesty International ziriya organisation zose zishinzwe kureba ko amategeko the human rights z'abantu ziba ziri respecte zose zaranditse ko ibintu biba mu Rwanda kandi natwe turabibona mu maso ya papa iyo bamuzanye mu rukiko. Ku buryo mutekereza ko yaba ari kuri torture atotezwa akubitwa agirwa nabi muri ubwo buryo? Yego. Arakuze Carine banyarwandakazi muri kutwumva mwumvise amakuru Carine aduha atubwira uko umubyeyi we yarenganye uko yafashwe mu by'ukuri ashimuswe mu buryo butemewe n'amategeko bakagenda bamufunze mu maso bakagenda bamuboshye amaguru n'amaboko bakamushyira mu ndege ya jet privé y'abantu ku giti cyabo kugira ngo bahunge controle birumvikana ziba ku bibuga by'indege. Ibyo byose banyarwandakazi ni icyaha cyitwa terrorisme international ko igihugu gihaguruka kikajya mu kindi gihugu nticyubahiriza amategeko agenga gufata abantu niyo umuntu yaba afiteho ibyaha akekwaho bigira inzira binyuramo ntabwo u Rwanda rwabyubahirije rujya gufata Paul Rusesabagina Dubai rumujyana muri ubwo buryo butubahirije amategeko ibyo ngibyo byanze bikunze bikaba bizagira ingaruka. Reka dukomeze twumve Rwanda ni nziza gatoya mu kuruhuka kubera ko twemera ko u Rwanda ari rwiza nubwo rukora ibyo bikorwa biteye ubwoba birimo terrorisme international iterabwoba mpuzamahanga ariko u Rwanda rwiza rujya babaririmbyi baririmbaga turarwifuza. Carine muvandimwe ubu rero baramutweretse Paul Rusesabagina bavuga ko ubutabera bwatangiye ko imanza zatangiye waba uzi aho urwo rubanza rugeze ubu ngubu icyakozwe n'iki mu rwego rw'ubutabera mu rwego rw'urwo rubanza wabuze aho bigeze ubu? Ubu ngubu hari byinshi tutazi kubera ko natwe leta y'u Rwanda ntabwo itubwira byinshi buriya ntago batubwira ibintu aho ibintu bigeze nitwebwe tugomba kubyishakira bariya bavoka ikintu tuzi nuko kuba kandi abenshi bazi nuko kuva the first week bamushimutsa bamuhaye bariya bavoka ba leta bariya bavoka babiri ntago tubazi ntago tuzi icyo tuzi nuko bakorera Kagame ntago barimo baraburanira papa nk'uko bagombye ahubwo babujije abavoka bacu bavre ngo bamwegere ngo bajye kumureba ngo bajye kumuburanira ku buryo ibyo byerekana ko nabo bazi neza ko ibyo izo preuve bafite izo evidence bafite ntago zifata kandi ntago no kubeshya ku buryo babujije n'abavoka bavre ngo baze bamuburanire bagashaka kwampoza abavoka babo abavoka ko abanyarwanda bariha n'amafaranga yabo
ku buryo ibyo byose ni ukwerekana ko leta y'u Rwanda na Kagame biriya kuriya bafashe papa ngo bagiye kumwakuza biriya bintu by'invente nta preuve bihagije babifitiye kuko ntabwo banashaka ko abantu bavuga bavre bamuburanira barabizi ko batsindwa imbere ya juge indépendant imbere y'abavoka indépendant imbere y'abavoka bazi bakora akazi kabo nk'uko bagombye naho bigeze kumwe n'abavoka ariko ibindi kuriya bashaka kuzamuhuza n'abandi bantu nabyo ntabwo tuzi neza ko bariya ba 18 barimo barabatortura nabo babaprepara kuzavuga icyo bo bashatse donc naho ibintu bigeze. Karina atubwiye amakuru akomeye cyane, atubwiye ko mu kubeshya abanyarwanda n'amahanga ko Paul Rusesabagina azagezwa imbere y'ubutabera bamwambuye uburenganzira bw'ingenzi bwo kuba yahagararirwa n'abavoka ashaka, cyane cyane nk'uko mwabyumvise afite ubwenegihugu bwo mu Bubiligi kandi akaba afite residence, ni ukuvuga ko yemerewe gutura muri Amerika. Aho hose yabaye ashobora kubona abavoka bamufasha. Ngo mu Rwanda rero ngo bamwangiye ko yatanga abavoka yishakiye, ngo bo bamushakira abavoka bishyura ngo bamuburanire. Wumve izo ni zampuwe za bihehe. Kubera iki? Baratinya iki? Karine, abo bavoka koko bandi uretse abo ngabo leta yatanze, abo bavoka hari abandi mwari mwagennye, famiye yari yagennye bagomba kumuburanira? Hari abuzi, hari amazina yabo watubwira? Bose turabazi, ndashaka kubabwira kandi na leta y'u Rwanda irabazi neza, amazina yabo irayafite ku buryo bateganije no kubangira ngo binjire mu gihugu. Twagombye gukora ibintu byose bishobotse nabo bagereyo, banagezeyo bamureka bamwangira kumubona. Uwa mbere ni Vincent Lurquin, ni avocat belge wa papa kandi asanzwe ari umwavoka we, ku buryo kuba mbere na bino byose bikitangira yari ari umwavoka we deja, ku buryo le fait ko bangiye n'umwavoka usanzwe ngo amuburanire, nuko bishaka kuvuga ko bazi neza ko ibyo bafite bitafashe. Abandi ni Philippe Larochelle, maître Philippe Larochelle wo muri Canada, nawe ni umwavoka ukomeye cyane sur les droits de l'homme, wakoze n'ahantu henshi ku isi arepresenta abantu bari muri no condition. Barabizi neza ko rero nawe akomeye cyane, yabatsinda bakaba banga umuntu uzabatsinda, bakoze deja verdict ya papa. Hakaba hari na Peter Robinson wo muri États-Unis, hakaba Kate Gibson wo muri Australie, hakaba hari na Marion wa HGM wo muri Texas, na Peter Karharis wo muri États-Unis. Ariko n'abavoka benshi na Gatera Gashabana uri mu Rwanda, n'abavoka international lawyers bakomeye bari kandi bazi amategeko y'u Rwanda. Kate Gibson yigishije uwo mwavoka wo muri Australie, yigishije abanyarwanda kuba abavoka. Yagiye mu Rwanda hamaze imyaka plus que 5 to 6 years yigisha abavoka bo mu Rwanda amategeko n'ukuntu ibintu bigenda, ku buryo bose arabazi. Ariko bababujije kubona papa. Vincent Lurquin yagiye mu Rwanda last week, noneho le bâtonnier maître Kavaragunda aradisparaisse, ajya kwihisha ahantu. Muri abantu baramuhamagaye, Lurquin aramuhamagara kandi bari basanzwe bavugana, n'abantu b'i Kigali baramuhamagara, ariko yagiye kwihisha arabakwepa kuko nawe yari azi ko ibyo barimo ari icyaha. Urakoze cyane Karine. Abanyarwandakazi mutwumva muri kano kanya, nagira ngo mugire ikintu mwumvaho gatoya ku byerekeye uburenganzira bwa leta y'u Rwanda kujya gufata abantu hanze nk'uko bakunda kubyigamba. Padiri Thomas azisanga i Kigali, Rusesabagina twaramufashe twaramuzanye. Amategeko y'igihugu arangirira ku mupaka wacyo. Nta burenganzira u Rwanda rufite bwo kuza mu Bufaransa kureba umuntu mu buryo bwemewe n'amategeko. Bashobora gushimuta, birashoboka babiramutse babishoboye, ariko nta burenganzira bahabwa n'amategeko bwo kuza muri iki gihugu kureba abantu. Nta burenganzira na busa bari bafite bwo kujya gufatira Rusesabagina mu kindi gihugu. Ibyo nibyo byitwa gushimuta. Amategeko y'u Rwanda arangirira ku mipaka, ku mbibe z'icyo gihugu. Ntabwo bategeka Kongo, ntibategeka mu Burundi, ntibategeka muri Tanzania, ntabwo rero bategeka n'ibihugu biri kure.
nta burenganzira bafite bwo kwidegembyamo ngo bagiye gufata abantu, ntabwo ari uko bikorwa. Iyo babikoze baba bari mu cyaha cyitwa terrorisme international cyo kujya gufata abantu mu buryo butemewe n'amategeko. Icyo cyaha kandi mu nkiko mpuzamahanga kikaba gihana. Umva rero impamvu bafite ikibazo gikomeye nibyo Karine amaze kutubwira. Ntabwo ushobora kujya kuburana urubanza mu mizi utaraburanwa ukuntu wafashwe. Iyo wafashwe mu buryo butemewe n'amategeko washimuswe, aho ngaho nicyo bagombaga guhera. Rusesabagina bashaka gucira imanza yahageze ate? Aho rero niho bafasha abavoka bamutsindira, abavoka atabasabye, bakaba bari kwanga uburenganzira bwa buri wese, ari nacyo kizabagonga cyane bwo kumureka ngo aburanirwe n'umwavoka rusanzwe amuburanira cyangwa n'abandi bavoka mpuzamahanga yishakiye. Impamvu babitinya ni uko abo bavoka ikibazo cya mbere bazabaza no kuvuga ngo yafashwe ate. Ese mwari mufite uburenganzira bwo kumuzana? Ntabwo wafata umuntu wakoze icyaha wowe, ahubwo leta y'u Rwanda niyo igomba kujyanwa mu nkiko kubera ko ikora terrorisme international. Ndagira ngo mboneraho akanya ko kubabwira ko ari ibihugu byagiye bisenywa babishinja ibyo ngibyo. Terrorisme international no kujya guhungabanya umutekano w'abantu mu bindi bihugu, no kurasa indege, no kujya kugirira abantu nabi mu bindi bihugu. Nibyo rero u Rwanda ruri gukora, kandi si ubwa mbere rubikoze. Uretse no gufata Rusesabagina, rwishe n'abantu mu bindi bihugu mu zimanza ziri muri Afurika y'Epfo. Ibyo rero bizabagora cyane cyane, ariko ikibazo cya Rusesabagina ku buryo bw'umwihariko ntabwo kizishobora kurangira gutyo, kubera ko nyine urumva bafite n'isoni zo kuba bavuga nuko bamufashe, bafite isoni zo kwakira abavoka mpuzamahanga baje kumuburanira. Murumva mwebwe ibyo bintu bizarangira gute? Leta y'u Rwanda iri mu cyaha cyitwa terrorisme international, ariko ka ya Rusesabagina igiye kubambika ubusa ku mugaragaro. Karine, mbere y'uko tuvuga niba hari icyo abantu mutekereza ko bakora, opposition, abatavuga rumwe n'ubutegetsi, abanyarwanda muri rusange ndetse n'umuryango mpuzamahanga, mbere y'uko tuganira ibyo ngibyo, uratekereza ko Paul Kagame uvugwa hariya bimaze n'iminsi bivugwa ko ahubwo yaba atanakiriho? Wowe hari icyo mubiziho? Hari ayo makuru, hari ayo muzi mu muryango? Ibyo ntabwo mbizi, ntabwo nabivugaho, ntabwo nzi. Ni ukureba, ejo bundi yari ahari arimo aratanga speech, ariko sinzi ukuntu ameze, ntabwo nabivugaho. Urakoze cyane. Icyo ni ikibazo Karine avuga ati ntabwo mbizi, nta makuru mbifiteho, nta n'icyo nabivugaho, niba hari niba adahari, niba haramerewe ate. Ariko twe tubaganiriza tuzi ko buriya butegetsi bugiye kugira n'ikibazo, kuko bizwi ko uwo muntu ari gukora imirimo yose, bizwi ko ari we ufata abantu, ko ari we mucamanza, ko ari we ubwira abacamanza icyo bagomba gufata. Ikigiye kugonga buriya butegetsi rero muri iki gihe ni uko bizakenera ko nawe avuga. Nyamara amaze amezi hafi 8 ubu ngubu atagaragara, atavuga ku mugaragaro, uretse amavideo atekinitse. Nkaba mboneyeho umwanya wo kubwira buriya butegetsi, mbere yuko tunavuga icyo abantu bakora, ko bagiye kugorwa, kuko projecteurs z'isi zose zigiye kubareba, zigiye gukenera ko Kagame avuga. Niba ari umurambo rero akaba yaranapfuye, byanze bikunze uwo murambo ugomba kuzavuga, ugomba kuzasobanura. Niba bitabaye ibyo, nibarekure Rusesabagina vuba vuba, ntawe uratangira kubabaza ibibazo, kuko byanze bikunze bazagomba kubisobanura. Bazagomba gusobanura uko yafashwe, bazagomba gusobanura ibyo barimo, ntibazabikwepa. Niba bashaka kwirinda ibyo bibazo, nibafungure Rusesabagina hakiri kare, nuko nta kundi byagenda. Karine, mbere yuko tuvuga abandi icyo bakora, urabona ubu ngubu bihagaze gute? Famiye irifuza iki? Famiye ikeneye iyihe nkunga? Famiye ikeneye ko abandi bayifasha iki? Watubwira niba hari igitekerezo bifiteho. Bon, ikintu kiri important yo kwibuka nuko bino leta y'u Rwanda ishobora kubikora abantu bose. Ni abantu benshi bamaze kudisparesa, abantu benshi bamaze kwica cyangwa bamaze no kucecesha, kubera ko bafite iyo courage yo kuvuga icyo batekereje, yo kuvugira abo leta yakoreye nabi, yo kuvugira, bagira courage yo kuvuga réellement icyo bo batekereza. Kandi nibyo babazira, kandi nibyo abanyarwanda benshi bose bari ku isi hose, no kugeza all sides, les 4 coins de la terre, leta y'u Rwanda ijya kubashakisha, ikabica, ikabacecesha, ikabakidnapa. Le fait kumenya ibyo ngibyo, nta muntu wagombye kuba mu mutima we yorohewe kumenya ko igihugu, leta yagombye kuguproteja, yagombye kugukorera neza, ariyo irimo iragushakisha kukwica.
ku buryo abanyarwanda bose bagombye kumenya ko niba byo bibaye kuri papa ari umuntu wakoreye neza abantu bose, wakoreye neza abantu benshi, kandi kuva n'iki gihe n'iyi situation arimo akubonye uri nabi, umeze nabi, yagufasha nawe. Ku buryo umuntu wakoreye neza abantu benshi n'utabikoreye neza ariko uwo ari we wese akeneye kuba respecté, droit d'homme ze, his human rights ze zikaba respecté. Rero abantu bose bagombye guhagarara bakavuga ngo oya, ibyo ntabwo tubyemeye, ntabwo twemeye ko umuntu aviola les droits d'homme z'abanyarwanda. Kandi nizera ko abantu bose nabo batinyuka, bashira ubwoba, kuko ikintu gituma Kagame akomeza gutsinda, akomeza kudirija igihugu kuriya, ni uko yashoboye kubakoresha uko bose abantu bagira ubwoba no kumensiona izina rye. Hari igihe numva abantu batashobora no kuyivuga, ku buryo yashoboye bari guhinda umushyitsi no kuvuga izina rye bagahinda umushyitsi bakagira ubwoba, ku buryo ni president ntabwo umuntu yagombye kugira ubwoba kumuvuga, ahubwo yagombye kuba ouvert kuri critique, kuko iyo umuntu yemeye criticism ni kuriya aba better, ni kuriya yimprove situation y'abantu, situation y'abanyarwanda, situation y'abantu bari we wese. Ni through criticism ko umuntu aba a better person, a better human, a better leader. Ariko Kagame abantu bose batinyuka bakamukritika cyangwa batinyuka bakavuga ikitandukanye n'ibyo we ashaka, arabica akabacecesha. Rero byo twarabibonye na Kizito, twarabibonye, turimo turabibona na papa, ahubwo turatinya ko nawe bazamwica bakajya kubeshya ngo niwe yabyikoze. Donc ntago tushobora kubyemera, ntago abantu bagombye gukomeza kubyemera. N'uburenganzira bwanyu as humans kudemanda yuko leta ibafata nka humans. Ubwo umuryango wacu turashaka gukomeza kuha iyo courage abanyarwanda, nabo batinyuke, bashira ubwoba, bagiye kuvuga ibyo batekereza, bavuge ino injustice irimo iraba. Turashaka ko the international community, ibyo bihugu byose byemera ko babibona ko bamushimutse, nabo bakundane u Rwanda, babibwire ko biriya bakora abantu babo n'abanyarwanda n'abantu bose bopoza politike, ko ari icyaha kubagirira nabi kuriya, kuko political prisoners n'abantu ntago bibaho muri pays ziri develope, muri pays zifashe neza, mu bihugu bikomeye. Ibyo ntago political prisoners ntago bibaho ni mu Rwanda gusa. Ku buryo nimba réellement u Rwanda rushaka gukina ku rwego n'ibindi bihugu bikomeye, bagombye kubaha amategeko y'aba être humain, ikarespekta rero abantu nk'uko yagombye. Karina aratubwira ati kubera ko papa yagiriye abantu benshi neza kandi ibyo birazwi, ati ahereye ku banyarwanda muri rusange, ibyo bintu ntitwakwiye kubyemera ngo tubishyigikire, dukomeze twituramire mu bwoba, dukomeze tugire ubwoba. Tugomba guhaguruka tukareba abatugirira nabi mu maso, cyane cyane ubutegetsi, tukavuga ku karengane, kuko ejo yari Kizito, none ni papa, ejo azaba arundi, bityo. Niyo mpamvu abantu bagomba guhaguruka bakamagana ku karengane. Ariko hari icyo anyuzaho gato gusa, avuga ati papa yagiriye abantu neza. Ngira ngo Rusesabagina rwose muramuzi, ntabwo ari uwagaragaye gusa muri movie Hotel Rwanda, ariko Rusesabagina hari n'abantu benshi bamwemeye, bemera ibikorwa bye. Hari abatamuzi birumvikana, ariko hari abamuzi, bamuhaye n'imidari myinshi. Karine, iyo midari bite, hari icyo muyivuga muri famiye, mubitekereza mute kuri ya midari papa wanyu yahawe? Ese hariyo wibuka gutya watubwira utiriwe ujya no gushaka aho byanditse, kuko ndakeka ko ari myinshi. Nabonye liste murari ndende. Ni byinshi, kandi iyo midari yose papa ntago yigeze ayisaba. Ni abantu babonye ibyiza neza yakoreye abanyarwanda na courage ye, barayimuha, bajya gukora recherche yabo izo organisation zose, ibyo bihugu byose bagiye bakora recherche yabo, bakamenya papa ninde, bakamenya caractère ye, bakamenya ko ari umuntu ufite principe zikomeye kandi zishakira ibyiza ku banyarwanda bose, bakareba n'ibyo yakoze, bakumva amerita izo prix.
kugeza no kuri president wo muri Etats-Unis George W. Bush ku buryo nawe yarabibonye amubwira ngo uno muntu he deserves these awards. Noneho hari byinshi twashoboye kumuherekezamo kandi byari bimeze neza kandi papa ni umuntu uri so humble ko igihe cyose banamuhaga award yavugaga ngo yanjye I am an ordinary man, ndi umugabo usanzwe nakoze icyo nawe wakora, icyo twese twagombye gukora turi muri zino situation. Ku buryo kumubona araza accepta kuko baba bazimuhaye ariko ntabwo aba yazisabye, niwe ahubwo akomeza kuvuga ngo namwe muri ino situation mwari nabikoze, njye ntabwo nakoze ikitangaje, nakoze ibyo abantu bagombye gukora iyo bari confronté by this type of situation, by this type of evil. Ku buryo no gukomeza kuvugira abanyarwanda ibyo nabyo bakomeje kumuha awards kuko ntabwo yahagarikiye muri 94 no mu mbere ya 94 hari igihe bashatse hari igihe Habyarimana ajya muri kuko bajya gukora event kuri Hotel de Mille Collines, basabye abantu bose ngo bambare agapesu cyangwa pen ya Habyarimana, ariko noneho umudari wa Habyarimana, ariko abantu bose baravuga ngo papa abantu bose muri hotel kuko bagombaga kubyara by'amategeko kuyambara bose bayambara, ariko papa aravuga ngo ya ntabwo mushyigikiye, reka njye ntabwo aranga kuyambara. Ku buryo baje kumuhamagara ngo azajya ajya kuri station de police buri munsi, ibyo ni imbere ya 94 ngo bamukubite kubera ko yanze kwambara ako kapeni kanditseho Habyarimana. Noneho no muri kuko yari azi ko ari umuntu yari afite principe atashobora guhagarikira umuntu yari azi wakoraga ibyaha. Noneho no muri 94 rero yafashije n'abantu benshi cyane, murabizi neza ibyabaye muri hotel, arabareka bakinjira abasuba la vie, akora ibintu byose bishobotse kugira ngo abaproteje kugeza igihe bose bavuye kuri hotel bajya muri camp réfugié aho bakomeje rero urugendo rwabo, buri wese akomeza ubuzima bwabo. Noneho na nyuma ya 94 ageze muri Etats-Unis, ageze mu Bubiligi, yakomeje kubona iyo yabonaga icyaha, iyo yabonaga abantu bagiriye nabi yarabivugaga akavuga ngo ya ntabwo bino byemeye. Yavuze ibyo byose Kagame yagiye no kwicana abantu, arabivuga abishyira ahagaragara, avuga ngo bino ni ibyaha ntabwo dushobora kubihagarika. Ku buryo Kagame yaranamutumiye muri dans le début 2002 amubwira ngo ngwino uze muri commemoration ya jenoside tuguhe na prix kuri n'umugare kuri biriya bintu byose bakoze muri hotel. Papa aravuga nk'uko yangiye kwambara agapesu ka Habyarimana, abwira Kagame ngo ayanga nawe kwambara gukurikira ibyo Kagame avuga, yanga kujya kumuhagarikira ahantu hari kumuhagarikira azi neza ko ari umuntu uri murakora ibintu bibi, ibyaha. Buryo Kagame yarabyanze, yaranze ko papa yahagaritse, papa avuga ibyo atekereza, papa amubwira ko atemeye ibyaha we yakoze, Kagame atangira kumwanga cyane. Rero ibyo byose, iyo courage yose yagize yo kwanga gukurikira ibibi, guhagarara, to stand up against evil, to stand up for his rights, ibyo byose, to stand up for the people who have been oppressed, who have been hurt, who have been harassed, who have been killed, who have all these things. Papa yahagarikiye abo bantu bose bagiriye nabi kandi Kagame akabyanga, ariko nicyo kintu ku isi abantu bavuga ko amerita izo awards. Rero yagize awards zinshi, yagize medali y'amaprix menshi kubera ko ari umuntu wahoze kuva kera, wahoze uhagararira ibintu biri just na human rights. Urakoze cyane Karine. nahoze ndeba igihe wari uri kudusobanurira impamvu bamuhaye iyo medale, ndeba liste mbona ni ndende, byatangiye muri 2000, byatangiye mu mwaka wa 2000, Immortal Chaplain Prize for Humanity, ari muri February ku itariki 2 z'ukwa kabiri. Muri iyo rero naho abantu bamwe bakibeshya uyu munsi nka Odette Nyamirimo, naramuvuze akenshi kandi nakongera kuko ni umuntu wagiriye nabi famille yacu. Ni muri iyo prix ya Immortal Chaplain Award yabaye muri 2000, Odette Nyamirimo yaje atanga discours nziza cyane kuri papa,
amuvuga neza, avuga ukuntu yasovye umuryango we, amuvuga neza, avuga n'ibyo yabwiye na témoignage yahaye muri livre ya Philippe Gorovitch imyaka 2 nyuma yabyo. Ku buryo naho rero niho muri iyo prix ni mu za mbere, ariko byerekanye na gouverneur na ambassadeur wo mu Rwanda muri Etats-Unis nawe yabijemo atanga speech nziza cyane yoherejwe na Kigali, ku buryo noneho n'inyuma Kagame atangiye kugira ishyari kuri papa yamuhakaniye kujya muri événement ze, niho histoire yahindutse, ariko yongi aho ngaho naho baje kumurepresenta bamushimira kubera ibintu yakoze. Yego, nari mbonye muri Desembre mu kwa 12 muri 2004 nabwo arahawe indi prix yitwa ngo Enduring Spirit Award from Amnesty International. Iyo urayibukayo? Nago nanjye nari ndimo ndiga, ntago nashoboye kujya ahantu ho muri izo prix zose, ariko zimwe navuga ko nagiyemo nka ajya gutangwa prix ya The Hilton Foundation. Twagiye mu Suisse kumwe nawe kuyakira, abantu bose bamushimira nabyo bamufelicita kuri courage ye. Tujya no kuri na Berlin muri festival ya film, naho bamuhaye amamedaye. Kuryo ni byinshi cyane, liste rwose nakohereza ndende kugera muri 2019 yaragihabwa prize. Nanjye harimwe nagiye micyakora ya Washington DC ayihabwa na Lentos Foundation, aho nanjye naragiye ndeba uko bamuvuga. Nagize n'umwihariko kugenda njyenyine na famille tujyana kwakira abazungu bari buzuye sare, bari bamufashaga icyo gihe. Niho naboneye ko Paul Rusesabagina afite abantu b'inshuti kandi bakomeye. Ntabwo nari nzi icyongereza icyo gihe, nari nzi akongereza gakeya cyane, birambabaza cyane kumva ntabashije nanjye kuba nabikurikira byose ngo mbyumve ibyo bavuga, ariko wabonaga rwose Paul Rusesabagina afite abantu b'inshuti kandi bakunze u Rwanda, bashaka kumva amakuru y'u Rwanda, ubona bazagera u Rwanda akamaro. Nari mpari rwose, baza ndi kumwe na mukuru wawe umwe, twari kumwe icyo gihe na mama wawe na Paul gusa, nitwe abanyarwanda bari bahari. Hanyuma simvuga muri ceremony, ndavuga muri reception yabaye ku ruhande harimo abo bantu b'inshuti ze. Numva ndabikunze, numva bimpumuye amaso, ndavuga ni buryo bamugane tugomba kubana n'abantu. Nkaba nizeye ko abo bantu bose rero bari bahari icyo gihe, bari bamushyigikiye, bamukunda, bamukomeyeho. Muri iki gihe babayeho bateye, bumva ko yafatiwe mu Rwanda, ubu bari gukora iki? Nabo bose barababaye cyane, kandi barimo barakora ukuntu kose bashoboye kugira ngo bamufashe. Ukuntu ikiteye agahinda nuko ibyo abantu bose babona ko papa ari umuntu ushakira neza u Rwanda, ushakira amahoro u Rwanda, kandi kuba perezida y'u Rwanda afunze umuntu ushakira gukora neza u Rwanda, nta sense bigira. Ntabwo bigira sense yo kugira ngo hagaruke umuntu ufitiye ambitions z'abanyarwanda ngo bagire amahoro, babeho neza, bishime, bashobore kuvuga icyo bashatse, umuntu bakumufunga. Nuko bose byabateye agahinda, kandi bose barimo baragerageza gukora ikintu kose bashoboye kugira ngo bashireho pression kuri Paul Kagame arekure papa vuba cyane. Banyarwandakazi mutwumva muri kano kanya, mwumvise muri makeya. Karine ntabwo tumugumana igihe kirekire, akeneye no kuruhuka, ariko amakuru y'ingenzi arayaduhaye. Ariko turajya gusoza tuvuga tuti Rusesabagina ni umuntu wagirira abantu akamaro, nk'uko tuvuga ko twabonye si twebwe n'amahanga yamuhaye iriya medali irenga 20 amushimira ko babona ari umuntu wagirira abandi akamaro, wagiriye abandi akamaro kandi wagirira abandi akamaro. Akaba ari umuntu ufite inshuti nyinshi cyane cyane muri Amerika no mu Bubiligi, inshuti zikunda u Rwanda, inshuti zifuriza u Rwanda icyiza. Tukaba dukomeje kwizera ko nako si ukwizera, biragaragaza igihugu cyacu nabi. Ntabwo u Rwanda rwavuga ngo mwumvise ko mu midare ya mbere u Rwanda rwayijyagamo, rwoherejemo abantu, rwohereje nyiramirimo, rwohereje ambasaderi bashima Paul ibintu yabaragezeho. Nyuma biza guhindura isura kubera ishyari rya Paul Kagame, uyu mwana w'umukobwa yabitubwiye. Ibyo rero by'amashyari nibyo bigaragaza igihugu cyacu nabi, nibyo bituma igihugu cyacu kidatera imbere, nicyo gituma kidatera imbere muri demokarasi, ngo abantu bisanzure, bavuge icyo batekereza, bagira uburenganzira bwabo bwo kuba batanashyigikira ibitekerezo bya leta ariko mu buryo bwo kubaka nk'uko Paul yabigenzaga. Ubwo rero biragaragaza
u Rwanda n'ubutegetsi buriho ubu ngubu nabi, ibyo ngibyo bikaba byakagombye gukosorwa. Ni nayo mpamvu twibazaga tuti ese nk'abayobozi bo muri opposition twakora iki muri iki gihe? Ntabwo turi bubitindeho, ariko ikibazo cya Paul Rusesabagina si cyo gucecekwa. Dukwiye gushaka uburyo bwose tukakiganiraho, tukakivugaho, tukakibwira inshuti zacu, tukakibwira amahanga ko mu Rwanda nanone n'ikindi kimenyetso kije kiyongera ku bindi byinshi, leta ya Paul Kagame n'ubwo we ari mu kibazo gikomeye ashobora no kuba yarapfuye muri iyi minsi, kuko twakomeje kubibabwira, itubahiriza uburenganzira bw'abenegihugu. Ibyo ngibyo bikaba bigomba gukosoka bwangu. Abo muri opposition rero nta mategeko tubaha, ariko ndumva dukwiye gufata iki kibazo tukumva ko ari icyacu. None ejo yari Sankara, none ni Paul Rusesabagina, bari bamaze kwica Kizito, ubu ejo wenda ninjye uzakurikiraho ejo wundi n'undi. Numva dukwiye guhagurukira hamwe nk'umuntu umwe iki kibazo tukacyamagana, ibi byo kujya kwiba abantu, kidnapping, kujya gushimuta abantu bakabajyana mu Rwanda bagakomeza kwiyemeraho ngo barakurikiza amategeko. Abaturage muri rusange bo, Karine yatubwiye icyo atekereza, ya revolution tuvuga yo guhaguruka abantu bakahanga ko bakomeza kugaraguzwa gati barya, gufata umuntu wagize neza akariwe bahindura umunyacyaha nk'uko babigenjereje Kizito waririmbaga amahoro, watwigishaga ubumwe, bakamuhindura umunyacyaha ngo arashaka kwica perezida niba ari gukoresha inanga simbizi. Ni nako bagenje Paul Rusesabagina muri iki gihe, ngo Paul Rusesabagina bamushinja ibyaha atanakoze, ari uko gusa avuga ko u Rwanda rwagombye kugira amahoro kurushaho, rukagira ubutegetsi bwa demokarasi. Umuryango mpuzamahanga nawo tuwutegera cyane cyane igihugu cya Amerika yaratuyemo, igihugu cy'Ububirigi afitiye ubwenegihugu, twiteguye ko barwanya iki cyaha cyitwa terrorisme international. Ni nacyo twagombye kuvuga cyane cyane abanyapolitiki, twerekana ko u Rwanda rukomeje iyi ngeso yo gukora iki cyaha gikomeye. Iki cyaha cyatumye basenya ibindi bihugu, cyatumye batera Iraq, cyatumye batera Libya. Iki cyaha amaherezo kizadukurura intambara no mu gihugu cyacu. U Rwanda rwa Paul Kagame rwamenyereye, bigize inararibonye mu kujya gushimuta abantu, mu kujya kubicara mu mahanga, mu kujya kubashyiraho biriya Karine yitaga harassment, kubashyiraho iterabwoba no kubabuza kwisanzura. Muri uyu mugoroba rero ntidukomeza kuganira cyane iby'ingenzi Karine yabitubwiye, ahubwo Karine twagira ngo tuguhe ijambo niba hari ubutumwa bw'umwihariko ushaka kugeza ku banyarwanda batwumva muri kano kanya. Ijambo ni ryawe, warifata rwose, cyane cyane ukabwira n'urubyiruko. Ese urubyiruko murabona mute ubutegetsi bukora nka biriya? Hari akajambo bashaka kubwira urubyiruko, hari akajambo ushaka kubwira abanyarwanda muri rusange? Ijambo ni ryawe rwose. Nabwira murakoze cyane kuba mwanyakiriye uyu munsi. Nabwira abanyarwanda rwose nabisuramo ngo bashire ubwoba, kuko kuba mu bwoba ntago umutima ushobora kuba kuruhuka. Mukeneye namwe kugira amahoro, mukeneye kushobora kuvuga ibyo mushatse, gutekereza ibyo mushatse, no kugira opportunities ko mushatse. Kandi rero namwe no gufata no kugira pouvoir, kugira courage yo kugira ngo muhagarare, mubivuge iyo mubonye ikintu kiri unjust, muhagarikire la vérité, muhagarikire uburenganzira bwanyu, muzi ko ari ubwanyu, kandi mudufashe gusaba ngo barekura papa kuko baramurenganira. Urakoze cyane Karine. Banyarwandakazi mutwumva, ikiganiro cyacu kigeze ku mwisho. Mu gukomeza kuvuganira Paul Rusesabagina ntitumurekure, tugakomeza kureba ibyo bari kumukorera kandi tukabyamagana. Ubwo turasaba n'abakunda gusenga, bakunda gusengera igihugu, basabire na Paul, basabire Paul kandi basabire na famiye ye. Dore aba bana, nk'uyu mwana w'umukobwa turi kumwe hano akeneye kubona papa we, mwumvise ukuntu amuvuga ko amwigisha ikinyarwanda, ageze igihe akeneye kuba ari kumwe na papa we iruhande rwe. Mama we akeneye umugabo we. Icyo kibazo tuzi ko abandi bana benshi barakigize, bagirwa imfubyi, ababyeyi bagirwa abapfakazi, na buriya butegetsi turiho twamagana. Ubwo rero nyabune dukomeze twibuke Paul Rusesabagina, tumusabire, kandi dukore ibishoboka byose. Ubwo abantu barakomeza baganire ku buryo Paul Rusesabagina arekurwa mu maguru mashya. Sinasoza ibyo ari byo byose ntagira inama abasigariyeho Paul Kagame witabye Imana, kugira ngo iki kibazo bareke gukomeza gukoza u Rwanda isoni, bareke gukomeza gukoza abanyarwanda isoni. Nibagire bwangu barekure Paul Rusesabagina yitahire, ibindi tuzaba tubiganiraho ubundi. Ariko Paul nta mpamvu n'imwe bafite yo kumugumana, kuko bizatuma cyaha kibahama, icyaha cya terrorisme international, kujya gukinapinga umuntu wo muri rwego bamukuye mu kindi gihugu bamuzana mu Rwanda, bagatangira gucurika indimi ngo yarizanye, biteye isoni. Ntabwo bikwiye abantu bagombye kuba ari abanyacyubahiro bayobora igihugu.
nuko rero abanyarwandakazi reka nshimire Karine wadusuye. Karine ngira ngo abanyarwanda baguteze amatwi, ngiye ku giti cyanjye nishimiye kukubona no kumva ukuntu uvuga ikinyarwanda, ibitekerezo byiza, umwana w'umukobwa ujijutse udatinya, uri kubwira abanyarwanda ngo mwigire ubwo badufite imyaka 27 gusa. Hari abasaza bacu rero buri Kagame naduhamuye n'abantu b'abasaza b'ubwanwa bari guhinda imishyitsi, n'ukuri yanabagirira nabi bagatinya kubivuga, ariko wenda ndabona watinyutse ujya hagaragara uti ntitugomba gukomeza gutinya. Ngira ngo ubutumwa bw'uyu munsi watugeneye nuvuga ati muhaguruke mwabagabo mwe, muhaguruke mwabategarugori mwe, muhaguruke rubyiruko, mwikomeza kutwarwa n'ubwoba mu gihe abantu bari guhungabanya uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ndumva ariyo message watuzaniye. Urakoze rero, Imana iguha umugisha, ikomeze iguha iyo courage nawe ufite. Ubutungane bw'umuntu uzagirira abandi akamaro bw'umurideri ni ukugira courage iyo uri kuhamagarira abanyarwanda gutsinda ubwoba, bagaharanira ukuri, bagaharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu. Imana iguha umugisha rero, uraraharyana udusuhurize abo mu muryango wanyu, kandi ubabwira ngo abanyarwanda barabakunda kandi barabashyigikiye. Tuzagumana namwe, tuzakomeza kubasabira. Paul ejo bundi tuzamubona yigarukiye. Urakoze, uraraharyana, Imana iguha umugisha. Abanyarwanda mwadukurikiye namwe muraraharyana, Imana ibaduhere umugisha naho ubutaha. Twifuzaga gusa kudasoza iki kiganiro, mumbabarire tutavuze, hari abantu bafite ikibazo mu Rwanda kubera ibiciro byo kugenda byiyongereye. Bampamagaye n'abarambwira bati Padiri, mu kiganiro cy'uyu mugoroba uvuga kuri Rusesabagina utwibukirize ubutegetsi ko buri gukora amakosa, cyane cyane RURA, ukuntu yongereye ibiciro by'ingendo nta mpamvu. Hari umudamu najyaga mvuga kera ngo rya se nasirongera kubivuga, najyaga mwita witwa Immaculée wo muri Transparency, yageze ahantu avuga ngo RURA iriya ishinzwe biriya iraza gusenya leta. Irayisenya koko rero, kuko ibiciro, kongera ibiciro by'ingendo kandi lisansi yaragabanuye igiciro, ni ugutsikamira abaturage, ni ukubahungeta, ni ukubambura ibyabo. RURA urashaka guhirika iyo leta, uretse kuyihiritse bitambabaza mu by'ukuri, ntabwo byambabaza none na gatoya, ariko abanyarwanda baraza kubibereka byanze bikunda. Murakidinapinga abantu, muri gusahura abantu, mwongereye ibiciro ku mihanda. Abanyarwanda bamwe ngo mbabarize ngo nyabune ibyo bintu mwabikosoye hakiri kare. Immaculée cyakora ndagushimiye, sinzongera kukwita inshinzi y'ubwami, ntabwo usigaye uvugisha ukuri muri iyi minsi, ahubwo ukomereza Immaculée rwose, komerezaho ubatubwirire ko leta bari buyihirike, abaturage niba bahagurukana tuzaba twumva. Ngaho abanyarwandakazi ntitubatindira, uyu mugoroba wa Paul Rusesabagina tumukunde, tumusabire, tumuvuganire, amaherezo agomba kubohorwa bidatinze. Kari, Imana iguhe umugisha. Bye. Murakoze cyane. Murakoze.